umuntu umukobwa kuko mana abantu batagira n'impuhwe. nabyo ndavana mu myenda yanjye ndayawe y'umugome. Wabaye impaye umwanya nkabanza ngakora amasuku hano muri salo. Uvuze? Nshaka gukora amasuku muri salo. Ushaka gukora amasuku? Unisanga? Nta saha mfite. Ariko nari ndi mu bindi. Kera ndeba mbwira isaha. Isayi? Isayi? None uje gukora amasuku? Ariko ntabwo natinze, nari ndi mu yandi masuku. Nindeka akazi ndimo ukora amasuku urumva ari ikintu cy'ingenzi. Ariko ntabwo ngutegetse, nari ngusabye reka mbanze nkore isuku ukorera ahantu hasa neza. Uruzi ko ufite agasuzuguro? Ntabwo urabizi ndakubaha, ntabwo ari agasuzuguro. Biri mu byo beta yakwigisha? Oya, nta kintu yanyigishije cye. Uzi ko twakoze ikosa? Iriya kosa? Ntabwo wari ukwiye kubona akazi mu rugo. Ese nkora nabi? Ndaza kubivugana na beta. Tugende gusanga ndi icyo mubaza. Nako reka nkabanza ngakora isuku ukambwira muri kosa ne. Tuzongera kunsubiza n'undi munsi n'umwe. Ndakubwiye ngo hanze icyo mubaza. Nazongera kubona ongera kumbwira ibyo ngibyo n'undi munsi n'umwe. Nkubwiye ikintu ukansubiza ibindi. Uranyobora cyangwa ndakuyobora? Subiza se. Uranyobora. Hanze rero. Nta bindi bintu ushaka nawe. Ndakubwiye ngo hanze. Ndasiba. Kumana we. Uransetse. Nambaye n'ibi bintu. Ni wowe se? Wowe? Ako muraba ngome sugo kuko. Ese wabaye muzamu hano wowe barakwishyura hano wabaye muzamu? Babuja!
Babuja. Kuna hano urebe. Twatewe na dayimoni. Niki se kandi? Sinajyazo. Kanjye kwiyogereza ibyo mujye gusigara muvuga. Umupira wawe ni ndawo muhaye sana. Ciao, warayanga. Kase mata. Kuna akazi nigeze nguha warayanga gukora iki? Ubwo rero mwagiye muraryama muragona murasuragura mumbikiye imyenda. Mbese ubwo mwabonaga ko umuntu w'umukobwa ndi butaye nambaye swime nambaye n'inkweto. Rega mwagiye muranarya ntigeze ngo akazi wewe ugarutse gute kandi nta muzamu dukeneye ndashaka imyenda yanjye gendere nta muzamu dukeneye genda genda n'imyenda kwiryamira yewe nese telefone yanjye wayitwaye ngo uzayikoresha wamaye telefone yanjye imba ari n'urugo rwawe na ahubwo ni Yesu ndayikwaka ciao nyoni kanyizimbwa akazi nesubire kwiryamira sinongere kumubona aho ngaho kandi amvire hasi ndamaye imyenda yanjye nkitahira imyenda yanjye murayimaze 1 2 3 ntabwo ngenda mugambaye imyenda yanjye cyane ariko fungura ajya guterura ndashaka kubaza ikintu kandi usubiza utambeshye. Mbaza ndagusubiza. Muri iki cyumweru ninde mushyitsi waje ahangaha ntahari yaje gusura wowe cyangwa aje gusura Betty? Umushyitsi. Umveje ibyo nakomeje ariko Nta mushyitsi wigeze uza hano. uramakara ko nta mushyitsi wageze ahangaha? No. none se ku wa kane icyumba cyacu gisasa neza cyane mu buryo asanzwe amenyereye nawe waba warasheshemo? Ntabwo ari njyewe. Se Betty ko ari gukora mu cyumba cyawe ngiye nyigiramo gute? ntabwo ari we washeshemo? Ntabwo ari njyewe ni Betty wakoze isuku. none waba wari uzi ko ibintu byose bibera hano mu rugo? mbizi neza. Nese kubizi urimo kumbaza ibindi byiki? niyo mpamvu urimo kumbeshya? Ntabwo nakubeshya ariko njye nakubwije ukuri. ese waba wari uzi ko ino nzu harimo kamera? ikintu cyose kibera aha ngaha ashatse naza nkakikwereka. Harimo kamera? ndakubaza ushobora kumbwira nimba nta muntu wageze aha ngaha cyangwa se ngende mbikuzana byire? ushobora kunsubiza? nkeneye kumva igisubizo gituruka muri wowe. Gusa nyine gusa iki? wa kane hari umushyitsi waje ahangaha ariko ntabwo nari nzi nimba nese kuba yaraje ntabwo yageze mu cyumba gusa haje umuntu sinzi ngo yaraje gukora iki akwiye bisa agiye. nakubajije ngo hari umushyitsi wasinye hoze ibyo mu cyumba ko cyumba ibyo mu cyumba? nyine wambajije ko hano haje umuntu ariko yaraje njye nari nabyibagiwe ntabwo nakibutse ko haje umuntu. ntabwo ageze mu cyumba? nibereye mu mirimo yanjye ndamubona. ninde? ntabwo muzi ashobora kuba yaraganiriye na Betty ntabyo nzi. Betty ari hano? Betty ntabwo mbyibuka. Iyo nari ndi mu gikoni ndi gukora imirimo.
genda nawe ushaka kubona nga awe ngo singavuga ikintu ngere kundeba cyangwa utakoze ibikubwira ndawe genda Koricha Karame ngira ukuntu usigaye wifata ukazana abakobwa mu nzu yanjye ntanahari. Kare jewe Wowe nyine undi se mbwira ninde? yakata Warangiza ukanankodeshereza inzu. nkotesha inzu ngewe None se undi ndi kuvuga ninde? nagiye kubona mbona nyoni antuyeho abantu ngo ni bakuru be nanjye ko none yantuye abantu nkumirwa noneho hari n'ibintu nagiye kubona uzi ko nyoni namufatanye n'imyenda yayibye nyine afite amakosa menshi Iyihe myenda se? yibye imyenda mufatana hano imyenda afite imyenda yibye Nyoni ese niki ntakora abandi bakora cyangwa gituma Jeff ajya mu bagore basi se kuki atambwira aho bipfira ngo nikosore Betty, please, reka tuganire kuri bino bintu. Tumenye ikibazo cyabaye, tumenye ukuntu byageze aha ngaha. Kuko njye ntabyo nzi pe. Nese Betty, urabona twakomeza kuba gutya kugeza ryari? siko wahisemo Ntabyo nahisemo. Icyo nahisemo ni uko tubana dukundana aho kubona nawe ukankunda nicyo ngicyo nyine nahisemo sibyo ariko please reka tube kuba gutya ndakwinginze nkora iki basi ntacyo nganira ga story Amabare. ngira uwo mwari kumwe mu cyumba Ni wowe. Beti ndabona niwe kuko nta wundi muntu twari turi kumwe mu cyumba nese njya nkubwire ndi muhimbe wowe uje kunkura muri modone nibereyemo basi mbwira gasitari sibyo mbwira gasitari mbwira ngamba sinjya hino njye okay hari umuntu yari atuye hafi y'ikigo cy'ishuri nyuma aza kubona umunyeshuri wigaga muri icyo kigo aramukunda ariko nubwo yamukunze byatumaga uwo sindakubwira gute uwo muntu wari utuye hafi y'ikigo yazaga kunoze kuri gate kugira ngo aze kureba umunyeshuri atambuka agenda yinjira gutyo ugasanga akazi ke yarakarangije ngaho gusa ariko umunyeshuri ntabwo yari yakabimenye nyuma haza kuza umunyeshuri wundi arabimubwira ko yari umuhungu yari yarabimubwiye ari umukobwa yari mwiza cyane Jeff ugeze aho noviyo nkuru yawe ntakimfasha nta n'ikinyubakaho turwaritse basi kukubwira gusa iyo nkuru irakemura iki ku bibazo dufitanye
taranayumva nuba nta kintu urimo kunyubakamo na kimwe. Beti kandi kubwira undi yadufasha ngambwira vuba ndumva ntazi ibyo biri. tega ngubwire basi ko yarangiye Ngira ubwo ibyabaye mu hagati reka mbisimbuke basi kugira ngo twihute. Ubwo rero rimwe uwo muhungu aza kwigira umubyeyi w'umwana aza mu ishuri kwa kundi abanyeshuri bari gusohoka mu madomu bazamuka ku maklasi babizi baza muri secondaire sibyo. ngira ariko Aturuka hirya akongera gusaba akantu basi kamukora sibyo kugira ngo bigende neza akantu kamwe konyine ukora ngira akanyemereye. Yaturutse hirya araza bihuta umwe aturutse hirya araza ati basi uretse nkwereke nyine bwira none si iyo nkuru ninjye nawe ko ndeba ushaka ko tuyikina. oya ntago ari njye ariko urabona ndi kubura ukuntu bivuga sibyo ngaho mbwira nyine ndagira ngo nyine basi nkwereke ukuntu ibintu byagenze hanyuma ngambwira nkereke mu Dubai barimo sibyo. I know you love it right ngira nyine ndashaka tubandohoberanije ni kuko nibwo kugira ngo story imere neza kandi nayo ive neza birasaba ko duhoberana njye nawe. nibwo ndi bwumve story neza Biramfasha kwisobanura neza ukuntu byagenze kandi ndabizi urikunda n'ukuri kandi harimo n'isomo rikomeye. ngaho mbwira Nyine ndashaka kubaza ngo guhobera sibyo sibyo amubera badebe icyo bitanga. We nyoni ngwino hano nguki narumiwe kabisa sinzi ariko wajya wicara hasi cyangwa ukicara kuri biriya buye nyoni nsobanurira cyangwa icara wowe ibyo imyenda y'abandi n'inkweto kundeba mu bwonko wowe ibyo imyenda y'abandi n'inkweto Nundose. wowe Yewe. bya bindi wa muhungu yavugaga n'ubundi ngo waramwibye wa undi waje mu rugo n'ubundi arimo aravuga ngo wamutwara imyenda n'inkweto. Sha ni inkuru z'ubujura nzeruka muri Bibiliya bansumira ko Yesu yahangumwe n'ibisambo bibiri. Kandi Richard avuga ko yabikubonanye. Richard niwe ubivuze. Ni uvuze ko yabikubonanye. Richard ubwari n'inzu yanjye niwe wayikodesheje. ubwari Abo bakobwa uzana mu nzu ngo ubwari ubuvuze wasanga ni wamenye imunyu muri ibi biryo. Ibyo avuze ni ukuri Richard ntago ajya abeshya buriya. ibyo avuze ni ukuri izo nkweto warazibye ubwari n'imyenda. Richard ubivuze. Ntago ajya abeshya. Hanyuma inzu yanjye kubeshya ariwe wayikodesheje kandi ukambwira ngo ni Richard. Ngiye nkodesha inzu se. Ese nuvuze ko ari byo? Ngiye mfite icyangombwa cy'iyi nzu. Ahubwo se abantu bayibamo kuntu bangana baza bambwira ati ngiye nyoni nako genda ubabaza. akubundi sheri waretse tukakirukana. Munyirukana none se ndimukana ndenga. Ungiye wanangana gutya nkajya kodesha no basaza inzu babyemera koko. Hagati yawe na Richard ninde wakodesheje inzu? Nyine ubwo Richard afite amakuru ngo yanze kuyaduha. Tumye mbura na pe. Ako se ni gute ako ubundi ni gute ntutumva ibintu mujye nkubwiye. Ntunyizera se ntago ngiye cyo nkubwiye cyo. Dutunze umujura ha dutunze sarigoma dutunze iki. Ariko mabuja igihe nzi maza ngiye uzanabaze na boss ngiye amanyanga sinyagiye. Ngiye Richard bambeshye. Giye maze boss tumaranye imyaka 10 nigeramo. Ngiye uzanampamagara mu bati nyoni abara amanyaga umuzo ngiye namanyanga ngiye. Ahubwo Richard ngiye kuva Richard yanzira mu buzima ngewe. None serious uko narebye ngasanga harimo abantu koko ninde wabashyizemo. Mabuza zagenda ninde wabahaye iyo nzu. Ngiye uzagenda ubabaza ati bimeze bite. Ko nge nta numwe nahaye uburenganzira muri mwese bwo gukodesha. Mabuza ngiye ikintu cyakorera no kwabaza ati ninde wabahereje inzu. Ngenda arengana none se waragiye wabaza bakubwira ko ari nyoni. Reka manze njye muri douche ndaje tubiganire neza. Insanga ari wowe urambura. Umenya ko uri ari sheri wanjye. Uretse muri Ntatinya kugavumuvugana. Cyara no nsumva nta n'isoni wowe. Gatangira umbwire.
uratinyuka muvuga wambaye ingofero tangira njyewe nakubujije iki nakubujije kujya uvugana n'abantu ari njye nawe ubundi hano ninde boss ubundi njye ni wananze muri uru rugo ngo mbimenye uzijya mwaze ngende muri uru rugo nta n'isoni ukambuza peti nta n'isoni ambo ikintu cya mbere gihari kimeze gutya cyo kunteranya kandi niwe wamubwiye ko nazanye umukobwa ahangaha yaraje mwisangira mu cyumba yaraje mwisangira mu cyumba ryabo noneho ukuntu bimeze iki ase kukata kaza katanambwiye oya n'imyenda ye arayifite yarayibitse mabuje yagiye yambaye isume sinzi nazi nimba baramufunze uravugisha ukuri yamusanze mu cyumba agenda yambaye isume noneho ukuntu bimeze none se uri seriye banyirukane banyirukane ngende cyangwa ariko kugenda nanagenda ahubwo icyaba cyiza nuko nagenda iriya video nafashe no mukobwa muryamanye so wari uri kumwihakana iriya video nafashe muryamanye nkayimuhereza nagiza guteza na babahungu bakavuga ko ari bo bahereje inzu burundu ukayishyura narangiza nkazafata na video nkayereka boss igihe azazira ngiye nkazamutunga nkazahana tukareba umuntu utaha ibyo byose nzabigura ngahe oya kugira ngo urinda ubigura se uru rugo mwaje murutsanga aho kuvuga ngo wowe amafoto ugiye uzayereka ryari nanjye undeke ryari tube mu mahoro muri uru rugo tuba mu mahoro undeke ujye unyubaha umuntu waje wasanga akuze uko ngiye hano ndi nk'umwana wa boss bamubwira uze ibintu byo gukorera uze kuvuga ko iriya nzu ari mukuru wawe wabuze ahaba wamuzanye ariko nyine byose ubyikireho sibyo oya kumva ngubwira nyine dore umubwirana ikibazo kiri uje kumwe umusuru harana nabonye bawucuza arahiri baramutse bamwirukanye kuvuga ateva mu nzu cyangwa ugiye oya nzagumya nkudefanda uzandefanda hanyuma se nzagumya nkubigukorere faranga se ko hari hanze nk'uwa amafaranga ariko se mbwira niba ubikora nimba nawe uri mu defande kandi utamudefanze nakongera nkisubira kandi kwisubira urumva ko bitagoye banza unyemerere wowe kukwemereraho ibyo ndabikora ariko urabanza undefande no mu defande urumva azi urareba iki ko yose ntayaguha amafaranga mbanya afite sha urumva iyo nyitwaraho neza buriya najya mbigukorera uhembwa wakakumva amafaranga n'amafaranga menshi wawe uzamwe so wambwiye ngo kumva ikigage cy'iwanyu uretse yuko nyundi atari ukugusuzugura urumva fata amafaranga urucurumire ibindi byose nzajya mbigukorera ariko kuyinywa ndayinywa sibyo uretse ko nubwo ngiye kuyinywa sibyo ariko uramutse utandefanze mfite amafoto waryamenye n'uriya mukobwa icya kabiri mfite na video yabyo ikindi umenye ko mfite amabanga yawe na mawe nshobora kuyazayereka boss ariko ntumaze gukura we ndakwereka ibibazo tubikina nyine jewe icyo nkeneye ni kimwe icyo nkeneye ni kimwe sibyo nakoshe jewe nawe urumva ibintu byo kunzanira n'ibyo nimba nkubwiye amagambo we ntajya ashira abimenye dara ya 5 ndagenda nyinyire n'ubundi ubundi yose yasize avuze ati byare mwororoke ndateramo inda muri aya 5 ubwo arabicuma arabyara impangatso sheri sorry ushobora kuba ntarakwitwayeho neza ku kibazo cyabaye hano mu rugo nta kibazo byabaye nanjye ndamutse ndi mu nkweto zawe nanjye ntabwo nari kwitwara ahubwo dukwiye gukurikirana tukamenya ikibazo cyabaye cyateye imbere navugishije uriya mukobwa ambwira ko kuwa kane ngo haje umuntu ambwira ko atamuzi ariko ubwo rero twabikurikirana tukamubaza twumva gusa ikigaragara cyo Louise ashobora kuba afite ukuri kubera ko nanjye nkimara kubibona naramubajije aho kunsubiza ahubwo aransuzugura
turi gukeka kimwe. Louise nanjye namubajije mbona ntazi ariko ndakeka akwiye kugaruka tukongera tukamuganiriza ko bishobora kuba kane hari umuntu ngo wageze ahangaha yanze kumbwira uwo ari we. Yaramwe ngo ntabwo amuzi ariko icyumvikana ko yambeshye. Icyo nzi cyo ko nanjye ngena nkimara kubibona yahise mbimubaza asubizanya agasuzuguro kenshi. Ntabwo yigeze nsobanurira nk'umuntu wari uri mu rugo utazi aho biva n'aho bijya, ahubwo yaransuzuguye. Bigaragare ko hari ikintu yaba abiziho byanga bikunda. Louise kundi asigaye afite agasuzuguro kubera hari ikibimutera. Bamubwiye nawe cyangwa se hari ikindi kintu umukobwa ntabwo mbizi kandi ntabwo nigeze mwizera. Okay, muhamagarize tumubazaho twumve icy'ibindi kintu afite cyo kuvuga basi turi kumwe. Ko njye yambwiye ko hari umuntu ageze ahangaha sinzi ngo ninde, nawe ngo ntabwo azi ngo ninde, arangije ngo ntabwo yinjiye mu cyumba. Icyumba se umuntu ujanga wese yinjira mu cyumba. Okay, Louise! Karame. Baya hano. Ufite. Ni byiza. Ibintu tugiye kuganira ahangaha wongeye kunzana ya mikino usigaye ufite. Nizere kuri kunywa kuko ibyo maze kubona biragaragara ko utari umukozi ahangaha ufite ikindi kintu uri cyahangaha. Sinzi nimba uri nyururugo, sinzi nimba uri n'umwana ahangaha, ariko ndashaka noneho umubwiza. Ubushize nawe ko ngiye kureba kamera urabyibuka? Ndabyibuka. Naragenda zireba. Waba ufite igitekerezo cy'ibintu nasanze kuri kamera? Ndakubajije ngo waba ufite igitekerezo cy'ibintu nasanze kuri kamera?